urugo rubi ikwiye rusobanura byakubayeho aguca inyuma se ako jerero utangiye kubaza ibintu biri siri turi mu kiganiro kiri siri bo ubuse ntago yabinyemereye kubivuga ariko byaraho nyine byaraho ataza kunkubita namvugiye ibintu ariko kuko ya ariko yaje kubinyemerera nyuma ntago byigeze gutoneka cyane ntago byakuremereye umutima cyane ako kantu nkavuze nko mu gifaransa nibwo numva karyoha baravuga ngo c'est l'enfer ni ukuzima birababaza biteye ubwoba biteye n'agahinda utansubiza muri iyo mudu se nkarira dufite tishu aho ngaho reka nshake tishu maze ndire wumvaga bimeze bite se wumvaga ucitse amazi wumvaga utazi icyo uri cyo umva ucitse amazi ku isi ya mungu ukumva nta n'ikintu umaze ukumva ntabwo uzi ukuntu n'abandi babikora neza ukumva uri bizarre ukumva nturi mwiza ntumerita bikugusha ahandi hantu aho kwisuzugura no kwisuza estima no kumva nta gaciro ufite mu buzima yego urumva uze ngo yageze hanze birabiha icyo nanjye namukekaga ariko kubera ko twari twarabanye we n'ubundi afite experience njye nta experience nari mfite ukarira akabibona se nariraga amarira nyamarira bya seri oya ubwa mbere nariraga kampoza ariko arangije abona bibaye too much aza kumbwira rwose ati ntuzongere kurira amarira yawe ndayahaze ariko kubwira ambana umugabo bya seri ariko kubwira noneho akoje agati mu ntozi noneho yabimbwiye ndavuga nti ikaze mu kiganiro inkuru yanjye muri kano kanya turi kumwe n'uyu muntu muri kureba ahangaha ni isura izwi cyane hano mu mujyi wa Kigali no ku isi muri rusange ngo Yesu we ngiye kuvuga nka papa ngo kwa jenera Yesu urumva bimeze gute tutangiye gutyo ni umuntu uzwi cyane bimeze neza umva bitaryoshye biraryoshye uhita wumva icyo uharaniye utangiye kukigera cyangwa wakigezeho ahubwo nzwiho iki uzwiho iki uko nkuzi jyewe nkuzi ku gutanga inama yego ku miryango utyo so byumvikane ko turi muri Sainte Pâque akaba ari jardin nziza cyane urabona itameze neza ni heza cyane hateye iri mu mujyi wa Kigali hari amazi hari ibiti byiza hari akuka keza ku bantu wifuza kwifotoreza uzaze n'umuryango wawe ejo ndi nabonye ifoto yawe niba ari kuri statue niba ari hese nibuka uri kumwe n'umuryango wawe umugabo n'abana cyane my family umuzuze mu ifotoreze hano ariko urabanza uhamfotorere turebe reka tubanze tubwiye by'umwihariko abantu iguriro ku bantu bifuza guhaha abantu bifuza guhaha by'umwihariko nk'imisatsi myiza y'abagore abantu bifuza guhaha imyenda myiza inkweto ibyo tujye tubona muri filime n'andi atandukanye nk'uko muri kubireba ku mashusho akaba ari iguriro ibafasha guhahira kuri Amazon kuri Alibaba kuri AliExpress n'andi atandukanye mushobora kubahamagara by'umwihariko bakabafasha kugurira aho ngaho mushobora kubahamagara kuri 0781 81 61 80 cyangwa se ugashyiramo application yabo app yabo ni iguriro shopping ariko ushobora no guca kuri website yabo ni a2guriro.com abantu bifuza kugurira muri za China leta zunze ubumwe za America cyangwa na Dubai kabisa ntibibahende ngo mujya za Dubai mutumize kuri iguriro sibyo ra nibyo pe sibyo n'ahandi ujya ugurira kuri iguriro byagenda neza cyane ngaye nguko tugwe kaze nanone mu kiganiro inkuru yanjye sasa rero jye nkuzi by'umwe ku mubyekeranye n'urugo nkuzi mu byerekeranye no kwigisha abantu batandukanye urugo kubera iki kubera iki kubera ko nzi urugo rubi ikwiye rusobanura nzi n'urugo rwiza icyo rusobanura nzi ko bishoboka ko umuntu yava ku rwego rwo kugira urugo rubi no kugira urugo rwiza
ku rugo rubi no kugira ngo ugire urugo rwiza. Nibaza ari ukuntu ujya uvuga cyane cyane ku byekenye n'urugo rubi. Wenda ku bantu bakwikira kuri YouTube channel yawe ufite yitwa Isimbi rya Yesu, hari inama ujya utanga. Muri izo nama akabamo inama zivuga ku byekenye n'uburyo urugo rubi rumeze. Wowe wigeze ugira urugo rubi? Uravuze ngo urabizi. Mu buryo personnel, wowe wagize urugo rubi? Nabyishizemo kuko urugo rubi harimo uburyo bubiri, harimo ukuntu bitangira rugana ku kuba urugo rubi, harimo no kuba urugo rubi bya serie bikagira naho mutandukana. Buri abantu bagera ahantu batandukana barabanje guca muri izo etape zose. Yego. Urugo rubi mu mutwe wanjye nigeze kubyishyiramo ko mfite urugo rubi. Nawe wagize urugo rubi? Yego. Hanyuma reka mbisobanure. Reka mbisobanure ukuntu byagenze. Yego. Ufite ari ukuntu ni ibintu by'abantu benshi, nangiye kuvuga ngo bose ariko si bose, ashobora kuba ari abandi bitabayeho ibintu byambayeho, ariko hamwe na counseling nkora nzi ko ibintu byambayeho biba ku bantu benshi. Hari ukuntu uza mu rugo ufite expectations nyinshi, ukaza uzi neza ko warasetinze urugo rwawe. Ufite gihe nabayeho mu buzima busanzwe, ndi umukobwa, ndiga, ntago ibintu byo gukundana ntago nigeze mbikinisha cyane. Yego. Kubera ko twakuze muri za mentalite, umuhungu nakuvugisha aragutera inda, ibintu bimeze gutyo byo gutinya mu muryango. Ikigeretseho nari n'umurokore, nakijwe mfite imyaka nka 12 gutyo, so numva ikintu kirebana na relationship bya copinage ntago nari mbyemerewe. Noneho icyo gihe cyose ntari mbyemerewe, mbibona muri filme, mbisoma mu maroma, mbibona n'abandi, nari mbyibikiye ko ningera mu rugo bya bintu byose ntakiri nibyo zakora ngiye kubikina cya gihinde za tenuvera warebye ngiye gukina filme zose bya bintu byose ntakoze guhera mu maduza 14 abandi bakina twa copinage. Nari nzi ko ndi bugere mu rugo nkabanza nkakina sasa twatuna. Yego. Noneho mpageze mbona ntago bibaye uko nabishakaga. Nashaka gukina nkabona nago biri gukinika neza. Kubera iki umugabo ntabwo abyumvaga se? No, urumva sinzi niba tuba tutwigishijwe bitandukanye ari byo njya nigisha kenshi kuri iriya televiziyo yanjye, nuko biterwa na personalite y'umuntu, background y'umuntu, belief system zawe, ibyo utekereza. Noneho wowe ukaza ufite ibyo utekereza, undi nawe akaza afite ibyo atekereza, kugira ngo muzahuze ibitekerezo aho ngaho buri wese aba yarushye tayari uba wumva urugo rwabaye rubi. Ndifuza ko tujya neza muri wowe. Reka winjiye mu rugo, winjiye muri fiancaye, wabonaga bimeze gute? Icyo wumvaga noneho wifuza kurenzaho ugeze mu rugo byari biki? Urumva muri fiancaye it was good, byari biryoshye nyine, ariko kubera ko twebwe turi abarokore hari ahantu wumva utari burenze, ariko ibintu byo kugendana mu nzira urumva turi gufatana amaboko, dukundana, mwandikirana utu SMS n'uduki, byari bisanzwe. Gusa ariko hagati aho hari utuntu nari nabonye mbere tw'ukuntu njye ndi romantike. Yego. Urumva nanaherve nkamwandikira ama message, njye najya yajya kunsubiza akansubiza it's okay, love you too, gahininye ukuntu. Yeah. Vese uyu mutipe arankunda really, ntabwo ankunda, nkumva ntabwo ari kunkunda byo muri filime. Sinanari naramenya ko ndi gushaka ko dukundana muri filime, numvaga atari ko bakundana. Yego. Nta bintu nirinze kuva kera rero mbigezemo, aho nkabona nago biri kugera kuri degre nshaka. Yego. Nkavuga se umutipe arankunda ntabwo ankunda cyangwa arambeshya, aho nkumva nari convinced ko ankunda, nanjye nari ndi convinced naramukundaga cyane, by the way ndamukunda. Yego. Ariko nkumva uburyo nshaka ko ankundamo ntabwo ari kuhagera neza. Umunsi umwe ndibuka akunda umupira yego cyane cyane, ariko
nkabona nicyo kintu nzi akunda kuyo namurebaga nkabona ari afite ikintu nisho ni froid aratuje ari hagati na hagati avuga cyane ntabwo nyine ameze ukuntu avese cyangwa ninge watabashuhiye ko numvaga ko umuntu kameme yagakunze nka kwa kundi ko muri film yego ndavuga nzashaka ikintu akunda turebe neza ko niba koko njyewe atankunda akaba peut-être aba yari kumwe nabandi uba wumva ashushe cyane ari excited nza kumuherekeza mu mupira ndamubwira ndashaka ko tuzajyana muri match numvaga nshaka kureba reactions ze ukuntu a reactinga ku kintu akunda turagenda muri stade yego kuri stade amahoro hari habaye umupira wa Rayon ape tunicara no kuri ruhande afana ape none ubwo nge nari ngiye kumucunga ngo ndebe Realman aba excited gute akunda gute se kuki yo turi kumwe ubona atashushye cyane yanshuhiye urumva mbwire nk'ibigambo none tugeze muri match bikina urumva agiye sinzi n'iby'umupira abambaye bleu abambaye ubururu n'abambaye umukara kuko nari nakamenya aho batsinda byose nabimubaje batsindira he noneho uko bakina ubwo ni njyewe noneho wabaye excited cyane aho bagiye gutsinda nkavuze induru n'abandi yashizemo ekuteri mu matwi yibereye gutya ari gukurikira yitonze byagera hahaguruka nkabona aricariye ari warumva mu matwi nkangashaka nko kumukubita sheri haguruka tufane ubona ko ikipe yatsinze ndashobora kubona yego nanakoreyeho utudega twinshi kuko nafanye ibyatsinze mfana n'ibyatsinze barabaza bati uyu muntu wambukuye ko narewe yaratsinze ndahaguruka ndafana yego kandi twaje gusa ugufana pe ntabwo nari nzi ko barakubise umwe mbona baguye kandi ari umukinnyi noneho aba hano mbona barishimye ko ashobora kuba yari umukinnyi wo muri Reyo ubwo ntibavunitse seke birashimishije ko atari bukomeze kwataka njye ndavuga yo baramubabaje Uri siriyasi se ushaka bibabaje n'isuko kuki bishimira umuntu wabaye ubu type se none bikagenda bite we nakurakarire oya ntago yandakaraga we yumvaga bishekeje akande bakavuga se noneho ndaza umusazi mu kibuga we yaramenyereye ko ndi meze gutyo ndi excited ariko abandi ntibari bamenyereye noneho we aramenyereye ariko njye uko ameze ntago mbimenyereye naje no kubicunga bigeze naho hagati nibagirwa icyanzanye ndifanira ndafana ibitsinze n'ibitsinzwe bati si uyu muntu wamukuye nama nose sheri nkoze amakosa ati uri gufana aba adversaire bariya ntago ari abacu bari kudutsinda wowe ukishima ndavuga noneho byandi birakomeye ndicara ndajya mvuga se muze kumbwira abari gutsinda numva nyine nkoze agashya ariko icyo ari kinjyanye cyane kwari ukureba aba excited gute uwo munsi natahanye akantu ndakamenya ndavuga nti uyu muntu ndamurenganya ukuntu nshaka ko ankunda ntabwo ariko we ameze yego niba umupira ko nari nzi ko ari cyo kintu twari duherutse gushwanaho gato namushatse ndamubura kumbe hari habaye umupira akuraho telefone ko yumvaga ko nta kintu ari bunsobanurire cy'ahantu yarari none ndibaza habaye iki nza kumenya ko hari umupira ndabaza sheri cyangwa ari wagiye muri match ngo ndavuga ga final umupira ni mukeba uwo mukeba rero nangiye kureba ukuntu bamufana ngiye kureba mbona still ameze kwa kundi ako kantu karamfashije kugenda ndeba igituma umwe reactinga gutya undi reactinga gutya ndagakosha ndavuga nti kuba atavuga cyane atakundwa kaza cyane ntago bisobanura ko adakunda niyo personalite ye so tugenda tuganira tujya no mu rugo turabana ngenda mbona ya personalite ye nyine ukuntu imeze nkamubaza background ye ukuntu ni mfuri wabo yarafite umupapa ufite amahane menshi nyine yarerewe ku gitsure ibyo byose bikagenda bifrena umuntu ariko still ngeze mu rugo hari ukuntu ureba ibintu yego ukuntu ureba ibintu biri kuba iyo utaragera mu rugo ukumva nugerayo
hari ukuntu ibintu bizahinduka. Yego. Urumva? Ugahora uvuga uti kameme nuko tutaba turi kumwe ibintu byahinduka. Ewa, tubaye turi na kumwe koko mbona ni wa wundi nyine. Aratuje. Rimwe na rimwe ngatera story nka 700 nkumva ambwiye nka kamwe. Yaba ari kureba nka televiziyo yirebera ibiki nkabona arabizimije akandeba gutya niguriye radio. Nkumva ibintu bimwe na bimwe nabimenyera ibindi ukumva hari ahantu hatari kugera neza. Kuba umugabo hari aho atakugereraga igihe kinini cyane byinshi iki muri wowe muri icyo gihe utariyakira birabanza bikakwica aho byanyishe nyine urumva expectations zanjye zari zipfuye ukuntu noneho mu marangamutima nkumva ndahananutse nkumva ndababaye ukuntu nkumva ndarakaye wenda si nutwo gusa twama personnalité ari ukuntu ugera mu rugo ukumva urababaye gute se muri wumvaga icyo mwajyaga kuryama wumvaga udashaka kumwegerana wumvaga wa mutuka wumvaga muri umeze gute umva ntiyakugiye kungiye ntiyakugiye kucyo wifuza urumva twa mbere aho ngaho haba hagiyemo akantu k'akavide yego noneho utuntu two mu rugo hari igihe umuntu atahatinze agatahatinze ugahita wumva cya kintu kivide noneho kiriyongereye cyane utashye kubera icyo utinze uvuze nabi urumva twe twari n'abarokore tukundana twabanye muri GB twabanye mu tuntu twenshi hari amahame nari nzi duhuje agira ga season gatoya ko kugwa byo twita twe kugwa by'abarokore yego urumva naho ntago yarajyanye n'imyemerere yanjye nibyo twebwe tuziranyeho aho rero naho urumva hakagenda hiya grava ufite hari ikintu nabimenye nyuma ariko icyo gihe ntago nari nzi icyo ndi kurwana nacyo icyo gihe nyine nabaga ndi umuntu uho rubabaye uho rurira ambwiye nk'akantu kabi nkahita ndira nategereza ngo ampoze urumva ukarizwa n'iki nuko atabaye wa wundi wifuza ufite ubu meze nk'akana karwaye kiyenza atinze gutaha ukarira akabibona se nariraga amarira nyamarira bya seri oya ubwa mbere nariraga kampoza ariko arangije abona bibaye too much aza kumbwira rwose ati ntuzongere kurira amarira yawe ndayahaze ariko kubwira ambana umugabo bya seri ariko kubwira noneho akoje agati mu ntoze noneho yabimbwiye ndavuga nti tiya noneho ya mikino yanjye ashobora kuba koko ntayihari nuko umbwiye ari ukuntu umuntu akubwira akantu ukumva kameme akubwije ukuri banza umbwire gatoya tutarajya kuko byaje kurangira umuntu akubwiye gutyo ati amarira yawe ndayarambiwe nuko byari bibishye urumva njyewe hari ukuntu abagore cyangwa se uvuge njyewe ku giti cyanjye cyo gihe ntago nari nzi gusobanura amarangamutima yanjye ukuntu ateye numvaga expectations zanjye z'ukuntu naje gukina igihinde gukina agafilme k'urukundo nkabona ntago biri gukinika noneho namubwira ikintu nabona bitari kugenda uko nshaka akabaye kose nkarira yego ubirebye neza kuri we byari bibangamye kuko ntabwo mu rugo ari muri creche yigeze ngira ngo no kukambwira ko arakubwira ngo ariko kuko hiya kavuze aseka aravuga ati sha ndabona hano hantu ari muri creche kabisa twari turi gukina aho ngaho twisekera aho ngaho ariko ibyo byo kutarira byari serie none byo kuvuga ati amarira yawe ndayarambiwe kandi twari icyo gihe warurijijwe n'iki gituma kubwira ikintu nk'icyo ngicyo urumva ni ikintu gitutse mu ndiba y'umutima akojera uzi ngo narizwaga se ubu ngubu ndirebye mbyibutse numva ari ubusa ntago wamenya kuko nariraga kenshi ni kenshi akabaye kose naririzaga nakubwiye utashyize isaha kubera iki najya gusobanura impamvu atari guta atataha amasaha akwiriye nkaba ndarize n'ejo bundi nakubwiye ngo tujye ahangaha uranga ndarira ndabona udasa n'umuntu ukunda kurira cyane ubuzima busanzwe iyo ndi gusenga urumva iyo ndi gusenga nibwo ndira aho icyo gihe naririzaga bigakunda uvuze ngo amarangamutima yari yarangiritse cyane ahubwo ngira ngo yari mazima icyo gihe simbizi
ya niba ari mazima niba yararwaye ariko nari indwaye indwara nayisobanukiwe nyuma maze kubyiga yuko nari indwaye dependance affective ikindi non seulement kuba nari nara yashakaga gukina igihinde wenda nkuko nkunda kubivuga ariko nabaye imfubyi kuri age nari nkeneye papa ntago namenye ko ndimo ndamushakamo kuba papa ako nako kari mu bintu byanya fixe kuko numvaga nshaka kwa mbyinirira nkuko yakaba yari papa anteteshe nk'umu papa wanje urumva rero expectations rugo rwiza ntirwakunda hagati aho ngaho ndimo ndakina filme ndi gushaka umu acteur ndimo ndashaka n'umubyeyi yego hagati aho aba umugabo ryari njyewe ndaba umugore ryari kandi nawe akeneye umugabo akeneye kuba umugabo akeneye n'umuntu w'umugore twese tugendere mu nzira imwe utwo tuntu twose rero aho ngaho mu mutwe wanjye njyewe nkishyiramo ngo dreams zanjye ntago zibaye impamo nkumva urugo rurabishye nkavuge se uyu nguyu niwe imana yandemeye bya serie none se niba koko ari we imana yandemeye kubera iki tutishimanye kubera iki tutumva ibintu kimwe kwimubwira ngo tujye ahakanga kuki mubwira tugume hano tukore ikintu gutya nkumva ntabwo ari kubyumva nkuko njye numva urugo rwiza ari igihe twumva ibintu kimwe akanya akankompleta navuga a agahita avuga ngo b navuga ngo sh akavuga nge numvaga ari uko nguko utuntu twanjye twari dusetinze so muri iyo struggle rero yo guca muri ubwo buzima non seulement n'iby'umuntu abakoreshwa n'amarangamutima ariko noneho hari n'ibibazo challenges ziba ziri serie zitari z'imikino urumva mugomba kuba serious mugomba kugera ku maprojet mugomba kubaka mugomba kubyara mukamenya iby'abana n'ibiki zo mutuntu tumwe nari ndi serious mo gake nyine ku kigero cyanjye cy'icyo gihe ko nari ntago ndi umutesi cyane yego ariko nanone nkisanga hari ahandi hantu meze nk'ukuntu numva ntari niyizi numva hari ukuntu urugo ruko expose ugasanga hari ukuntu uteye utaruzi ko ari kuteye nari umuntu uri serious nawe ubwe yarandebaga akabona kameme ndi umuntu waba umugore mwiza yego uri ku murongo ufite ibitekerezo bizima usenga w'umuhanga utwo twose ariko nawe iyo mugeze muri icyo gihe nuvuga ngo wowe icyo wamubonagamo ubukibuze ariko nawe icyo yakubonagamo aba ari kukibura fesi wa muntu ko nabonaga ari umuntu uri serious akaba ambanye crash aminto kiyegute ambanye crash urumva utu tuntu twose ni utuntu dutuma wumva ugize urugo rubi expectations nyine zawe zabaye zaguye down muri ibyo byose nta gihe byigeze kugaragarira umuryango kugaragara inshuti ko isimbi adafite urugo rwiza no ntago nemeye ko bigeraho ngaho ntago twabishatse ko bigeraho ngaho icyo gihe birumvikana ko rimwe na rimwe mwarakanijwe mu rugo ntabwo bimeze neza hagati ya hari icyo wifuza utari kubona mu rugo nawe hari icyo akwifuzamo atari kubona nubwo wenda atabikubwiraga bitewe na karakteri birumvikana ko hagati yanyu muracecetse mu rugo nta muntu uri kubona ariko abashyitsi baza bivuze ngo mwaratingaga rero mukamera nk'aho nta tuva bya byose bimeze neza ufite uraktinga uzi impamvu se ako kandi abantu benshi bagacamo muwamukirwana n'ibintu byanyu mutarasobanukirwa nabyo nanone biterwa na personalite kuko harimo n'abandi bahita babishyira hanze bakavuga ko bitagenda neza ariko twebwe ntago twashakaga kubishyira hanze ikindi turasenga nkunda gusenga cyane njyewe numvaga nshaka ngo Imana ibanze isobanurire ukuntu ishobora kundeseva bigeze aha kuko ibintu nabijemo nabitekerejeho ni gute se tudufeyilinze gutya ibintu bitari happy abashyitsi kenshi iyo bazaga Elve yari yaranjaga akaba adahari ntago wazi kwakitinga
nakazi azi kwactinga urumva akigendera akigendera ako nako twara gapfaga cyane yego ngambiye ni gute bashitsi baza ukabudahari aba abashoboka kwa abantu baba babashuti cyane cyane urumva twabaga turi busurwe n'abarokore kandi azi neza ko atakiri muri ibyo bintu cyane ntabwo azi gukina de visage niko ateye no muri karaktere rero kugira ngo aze kwactinga urumva yari kwactinga kuri njyewe ariko noneho no ku mahame dusanzwe tuziranye akabahunga rero yarabihungaga gusa akanahunga nicyo giye yahungaga na church ubwo nuvuga ngo mutwo twapfaga nabaga ndi bujye mu materaniro ngenyine utuntu twinshi twabaga ndi butujye mu ngenyine tukandya rero utwo tuntu cyane ariko urumva mwatangiye muri babiri mugenda musoza muri umwe umwe nta kuntu rero bitagaragaye abandi hari ukuntu abandi ntibyagaragaye cyane kuko niko twatangiye yego twabitangiye yatangiye kutugaragaza utwo tuntu muri fiancé ukuntu wakuna abantu bava kuri monde y'ishuri bakajya muri monde isanzwe y'akazi ntabwo ushobora kumenya umuntu neza ibintu arimo utari kumwe nawe yego nagiye ntureba neza ngenda ntudekuvura ako noneho ndavuga ko uyu muntu niba koko yaragize intege nke so wenda hari nicyo kitumye imana yanzanye mu buzima bwe kugira ngo ngire icyo cyombikoraho yego so ako kantu rero niko narwanye nako ndavuga nti kubimwemeza nyine nkamwemeza ambwiye nti no uri guhumura inzoga wanyoye inzoga ati no njyewe urumva tukaba turabipfuye kugeza ubwo juste yemeye intege nke nza kumenya nyine na personalite y'abagabo ko atari ugupfa kumwemeza n'importe comment ko hari uburyo ki approach ukoresha kugira ngo yumve atari approach y'umubyeyi n'umwana yego wowe washaka kumuhana nk'umwana wawe numvaga kameme nshobora gukora approach y'umuvugabutumwa ko tubiziranyeho nakora approach y'umwana na nyina bene utwo tu approach tugatuma ajya kure yanjye kuruta uko yaba yumva ko uwo musuzuguye wowe uransuzugura urambwira gutyo urumva afite icyo kintu ari gukora kiri kumurabesa ubwacyo afite umuntu akunda uriho uramubwira ukuntu begasuzuguritse nk'imbere yawe so utwo tuntu twose rero twagiye dutuma njyewe nkora amakosa ntazi ko ndi gukora amakosa noneho yayanshinja nanjye nkamushinja yandi urumva deje urwo rugo ruba rwabaye gute muri gushinjanya mwese ibintu bidakunda kugeza umunsi naje kudekuvura ko ari njyewe mubi kuruta uko ari we mubi nkimutunga urutoki mvuga nti arandese vie dreams zanjye ntago zibaye zo ntago ari runo rugo nifuzaga ntago ari gutya nabishakaga kugeza aho ngaho njyewe nkibitekereza gutyo nari ndemerewe cyane yego biza kugera igihe ndahinduka ako ndi kugusubiza utarambaza yego ndacyari kumva ndacyari aho ngaho ku rugo rubi rero uraza kumbaza uko byari ndashaka kumva muri icyo gihe urugo rwawe rwari rumeze gutyo urumva hari aho byanze bikunze mwageze mukumva biranze ntawe wagize ukumva neza biranze afata abantu mu rugo mu divorce buri munsi kenshi uwatekereje divorce hari igihe iyo utangiye gutekereza ngo this is not uyu ntago ari we muntu wagombaga kuza mu buzima bwanjye buriya ni divorce buba mwakoze nyine muravuga muti niba binaniranye ko tubana dutandukane icyo wari gitekereje cyane ariko noneho ugafatwa na gardefu z'amahame y'ubuzima bwawe z'amahame y'itorero biblique utuntu twinshi tugenda muba mwarasetinze tw'utugardefu twanyu mukongera mukavuga ngo ariko ni gute umuntu atsindwa gutya pe turatsinzwe ukongera ugasenga ukongera ugashaka utatangiye gusenga icyo gihe watekerezaga ko ugomba kugwa divorce kumva kuzabigenza gute uri umurokore abantu hari ukuntu bakuzi hari n'uko bazi Herve umugabo wawe wumva kuzaca muzenzira uwavuti kama mbaya ofete sinigeze mbitekereza ngo bigere ku rwego aho numva nabikora bya seri yabaga ari iterabwoba ryo kuganira mu mutima wawe excuse urumva iyo abantu bariho baraganira hari ukuntu mugira utuntu
kudutera ubwoba yego mwese musubizanya muvuga ati aha ati ya niba ubishaka uzagende tutandukane niba ari byo byazana amahoro urumva ndi nawe ati ndumva ari byo byazana amahoro so byabaga ari udutero shuma turi aho tumeze gutyo ariko twava mu burakari buri wese atekereje tukumva ntago ari cyo gisubizo tukongera tugafatana mu biganza tugasenga tukahoberana tukongera tugakundana ubanje nko kubwira undi ati nibikomeza gutya umwe azacariya n'undi acariya ninde icyo kijambo kubanza ari njye wigeze kukivuga uraritobora urayivuga ariko nari nzi muri ya gahunda yanjye yo kwitetesha no kwiriza yego numvaga ko ari ngiye noneho mure nkeretse ko narakaye kuri top yego noneho abone ko ndi seriye cyane biza kuragira gute iryo jambo ni ribi byanze kunze ni jambo ribi rya guteranije gute umugabo yabyakire gute akimara kumva ikintu kiremere kikuvuye mu kanwa urumva hari ikiganiro nakoze ku isimbi rya Yesu kivuga amagambo utagomba gukinisha ubwira umugabo ibintu byinshi nkunda kuvuga akenshi biba byarambayeho cyangwa se mbizi uko bibaho noneho icyo gihe iryo jambo narivuze nzi ngo ndiho ndamutera ubwoba ko shobora kurimubwira mbega agahita apfukama kansaba imbabazi akanyereka ko noneho dosiye abibonye ko ibaye seri ko icyo gihe nta yahise anyereka ko ahubwo natinze aravuga ati cyane noneho abya province nibwo nababaye kurushaho uramubwira ngo umwe aca hano n'undi acari ati nyamara ibi bintu bikomeza gutya bizarangira dukoze divorce yego aravuga ati yego bizarangira tuyikoze rwose kuko uko kuntu mbona umeze noneho nkababazwa no kumva ari njye wari kubishinja kandi ari nanjye ndi kumushinja noneho nkumva ibyanjye nibyo byo ibye sinzi ibyo ari kunshinja arashinja iki se ko njye nta makosa mfite urumva njye numvaga nyine ndi umwere muri affaire hanyuma iryo jambo icyo ryankoreye ni iki nuko akoze icyo gihe ndavuga nti iri jambo sinzongera kurivuga kuko ryanyishe cyane ryanyishe nibaza narindi vuze nzi ngo niterabwoba none rirangarukiye mbonye ko nawe abya province nkahita nibaza nti ashatse kuvuga ko ntacyo maze mu buzima bwe none haba hafungutse kandi gafishe kavuga ngo kumbe njye ndi kuvuga ngo ndamurambiwe nawe arandambiwe yego buriya afite abandi bantu abona bari ngombwa mu buzima bwe hari ukuntu satana akuganiriza utuntu twinshi ugahita uvuga ati buriya n'ubundi wasanga koko impamvu akora utu tuntu twose ntabwo ari proud yanjye ntabwo ndi umuntu twa tundi nanjye najyaga nitekerereza nkahita ntumushyiraho nkavuga ngo buriya nawe arareba akabona ntabwo ndi umuntu yagakwiye kubana nawe nkisobanurira uko wisobanurira niko bigenda bifunguka cyane ukagenda wumva urapfuye urashize nuko wenda nagiraga imana ibyo byose byarangira nkasenga nkaririra imana nkumva ukuntu tugabanutsemo ariko still igikombe cy'urugo rubi ndumva ari aho nakigotomereyeho cyane byamaze igihe kingana iki harya buriya byamaze igihe kinganikira kubera yuko byabaga ari ibintu bitari ngo kuvuga ngo du premier au 31 ni utuntu twacagamo mu gihe mugize akabazo buriya hari ibintu biba ukaba utabiha imyaka kubera ko bishobora kuba byabaga vendredi imwe ikindi ukundi kwezi kugahita twimereye neza akandi kabazo kazacamo nanone twongera tukashwana so ni utuntu up and down utaha igihe ariko bishobora kuba byarafashe nk'imyaka itatu ine gutyo itatu ine ni myinshi bivuze ngo muri iyo myaka yose ibyishimo bya rero byari bike byanze kunze sinzi ukuntu nabisobanura biratangaje ntabwo nari muri dream zanjye ijana ku ijana ariko iyo byabaga bitabaye nka gutyo wenda kuko iyo mushwambagatanye gutyo yego bifite ukuntu mwongera mukamera nk'aho
mubwiranye ngo ngaho twongere twubake bushyashya nuko wenda bitewe n'amapersonalite hari utashobora kukubwira ati ngaho ndeme ariko hari ukuntu bicamo ukabona ukwezi kumwe bibaye neza amezi abiri ibintu bitangiye kugenda neza ubundi byagera ku kwezi kwa gatatu cyangwa bigacishamo kandi kantu bikongera bikamera nabi so umuntu abarwana n'ibintu byinshi niho nagiye nigira utwo tuntu yuko hari igihe umuntu aba mubi atari uko yabigambiriye watangiye gucururuka ryari tubyite gutyo gucurura kuruva waje kwishinja amakosa uzana kwemera ko ari ufite amakosa watangiye gucururuka ryari utangira kuvuga utereka nubake noneho nagiye numva inyigisho zitandukanye inyigisho zivuga kuri couples no kuganira n'abandi numve peut-être se ni ngewe kubaka nabi ni ngewe utabizi ave kuganira n'abantu no kusoma ibitabo by'urugo ko navugaga nti kameme ntago ufite nkunda perfection unabirebeye hanze wibwiye nk'umuntu wabona nta n'urugo rubi nari mfite ntago ari ibintu byagaragaraga cyangwa se byatuma koko umuntu adivorsa nk'uko nabivuga ariko ntago nari happy ku kigero ngewe nkunda bwari ubuzima buraho tu butaryoshye ariko butaryoshye bugira gutyo ukagira ngo ufashe dream yawe mu kanya bikabirekura ubona ari ibintu biraho bitafite umurongo cyane ariko nza kusoma hamwe no gusoma no kuganira abandi niho nagiye menya ngo ikibazo ni ngewe ugifite uyu mugabo ngiye mushinja bitari byo ko urumva hari ukuntu ufata umuntu ugashaka kumugira nk'uko wowe utekereza noneho bigatakaza kumubonamo ibintu byiza afite maze kuganira n'abandi naje gusanga yajyaga akunda kumbwira ngo imboga zibona abana ashaka nko kunyereka ngo ni umwana mwiza cyane nge simbibone noneho ko nganira n'abandi ngenda ndeba nkabona koko byaseriye n'umwana mwiza ahubwo ni njyewe hamwe no kumutota n'ibikintu ngituma aba mubi nk'iyakubwaga nk'ako kantu ngo imboga zibona abana wowe wagafataga mu buryo w'inegatifu ukumva ko akwiyemeho hari ukuntu ikintu cyemera mu mutima ariko wakwerekana ukerekane ko kugira ngo atiyemera numvaga ari ibyo koko kuko nabonaga hari udukarite twinshi afite twiza nkunda ariko aho kugira ngo mushime utwo niko mu mutwe wanjye hari hameze nari nzi ko nimushima cyane biratuma atikosora hari noneho bigatuma mpora mugaya twa tundi ibyo afite byiza nkamera nk'ubibitse quelque part simenye ko nshobora kumushima ibyiza bigatuma na bya bindi atabikora aho rero hari amakosa menshi nagiye nkora menshi cyane naje hamwe no kuganira no gusoma n'ibintu naje kwiga nyuma yaho byagiye bituma menya ko hari amakosa nakoze niho hanavuye n'iyi ministry yo kuvuga ngo mfashe abandi bagenzi banjye bari guca muri ibyo bintu mbabwire utuntu tumwe na tumwe dushobora kugufasha kubaka neza nubwo waba ubona biri kugenda nabi icyo gihe wari cyeromo guti Elive ndashaka ko dutangira bundi bushya nahindutse wabigenje uti byaciye muzenzira kugira ngo njye utangire bundi buzima bushya none burimo undi muntu mushya witwa Isimbi yego yagiye abibona mu buzima busanzwe ndi umu extravert mvuga ibintu byose bindimo we akaba ari umusemi intro n'umu introverti ariko iyo yabishatse wamuhaye umwanya muri ambiance nziza aravuga nawe cyane ashobora kukuexprima amarangamutima ye icyo gihe maze kugenda mbona utwo tuntu twagiye twicara malgré utwo twose nuko wenda abantu bazi ko iyo muri gutongana cyangwa mutari kumvikana kuri sije atari communication ariko n'igihe mutari kumvikana n'igihe muri gushondana nibyo ariko twabyita muri gushwana iyo nayo ni communication twajya twicara kenshi tukabivugana ubwo ko ndi umuntu utabasha kuryama hari ikintu kitagenda amaze kumbwira system icyo gihe ngo ntabwo ashaka amarira yanjye birasa nkaho naramubwiye nti noneho niba ari ibyo sinzongera kubona amarira yanjye nyine ndi
birakaza cyane ariko ntago byankundira wenda si approach yo kurira yo narayihinduye ariko kutabaza umuntu kutamubwira feelings zanjye ntago njya mbishobora rimwe na rimwe nkamukekera akavuga ati none uwo muntu ko yacecetse habaye iki ngenda menya ubwenge gake gake ubwo ko ibintu byose atari ngombwa kuho ruvuga rimwe na rimwe nkaceceka numva narabyakiriye kandi ko nkishiramo guhora ntekereza utuntu twiza twe kuruta gutekereza ibintu bibi so we yaza akabona ukuntu nahindutse akibaza habaye iki ako twagiye twicara inshuro nyinshi tuvugana tuti noneho dutangire bushyashya inshuro twatangiraga ni nyinshi ariko hari igihe kimwe byo wenda icyari kimbangamiye cyane cyari izo ntege nke yagiraga zo gucishamo mu bigare akanywa inzoga n'ibiki ariko hari igihe kimwe yicaye arambwira ati sheri mfashe umwanzuro ntabwo nzongera kandi guhera icyo gihe kera nka 2014 gutya igana 2014 yego arambwira ati uhereye umunsi unansengere ntabwo nzongera yego we yifatira uwo mwanzuro yifatira umwanzuro yafashe umwanzuro ko biturutse kuko yakubonaga nawe wahindutse yabonye nahindutse ariko nari nanabisengeye cyane namenye ko turi kurwana n'ibintu noneho bitari ibintu byo kujenjeka ko hari igihe uba ubona ari ibintu biraho wavugisha umunwa gusa ariko nari ntangiye kubona ko dosiye atari iyo kurwanisha umunwa gusa mbona ko ari ibintu bisaba gusenga biba birimo za karande zituruka kuri we n'izituruka kuri jyewe zishaka ko tutabana ndavuga nti rero aho kugira ngo ibi bintu tubijenjeke gutya reka nze nirundumurire mu mana ibi bintu mbikurikirane nindangiza nige ukuntu ushobora kwitwara hanyuma nawe ndebe ko wenda yahinduka so amwe no gusenga no kuganira nawe ubwe kubireba ibintu arimo no kureba arutu proof tumwe na tumwe twarebaga tukabona koko ibi bintu ntabwo ari ibintu bisanzwe hari izindi mbaraga ziri spiritual ziri inyuma y'ibintu turi gucamo yego so nawe agenda bibona tuza kwicara gutyo turavuga tuti aranyemerera turabyemeranywa tufatana mu biganza turasenga turahoberana urugo ruratangira muri icyo gihe navuga ngo mwari mukirwana mwabashaka kubwira umwe ngo ndagukunda n'undi ati mu minota mike uhageze intambara zirangiye wari kuba umusazi nicyo cyiza cy'ibintu bibera mu rugo wenda iyo satana haciye nyine akabasuramo gake ubona ari intambara ariko iyo mugiriwe ubuntu hari akandi kayaga gacamo ndagukunda zikaba ndagukunda nyinshi ko aho ngaho hagati aho ngaho imana yari yaduhaye umugisha w'abana aho twari dufite umuhungu n'umukobwa twari tumeze neza byari biryoshye nuko hari harimo ako ka close gato muri icyo gihe navuga ngo byabaga ntanu wigeze ugera ugakeka uti anca inyuma na runaka wenda hari aba exebe hari ikintu tujye tuvuga ngo aho urukundo rwaciye ntihaca urwango aho rwaciye ntihaca urwango iki kintu ntabwo ugeze ugitekereza icyo ngicyo uragitekereza cyane ufite iyo umuntu atangiye kurwara utwo dependance affective hari utuntu twinshi uba wabonye rimwe na rimwe ukanadufata bya seri ukaba uti byanze kunze kumwe na ex nagiye ntubona twongutwe ndafitoto cyangwa nabwo byabayeho bo byabayeho biranababaza ariko byakubayeho aguca inyuma se ariko njyera rero utangiye kubaza ibintu biri siriya turi mu kigali kiri siriyasi bo se ntabwo yabinyemereye kubivuga ariko byaraho nyine byaraho ataza kunkubita aramvuga ibintu ni ibintu biraho nyine ibintu byo gukeka nyine ariko ariko ko ariko yaje kubinyemerera nyuma twarabivuyemo bibaho ariko ntabwo byigeze bigutoneka cyane uramutse ubiketse ariko ugahita ubona n'ibihamya runaka nubwo utahita ubyemeza ntabwo byakuremereye umutima cyane ako kantu nkavuze nko mu gifaransa nibwo numva karyoha baravuga ngo c'est l'enfer ni ukuzimu birababaza biteye ubwoba
biteye n'agahinda nsubiza muri iyo mudu se nkarira jera dufite tishu aho ga reka nshake tishu mbanze ndirese umvaga bimeze bite se umvaga ucitse amazi umvaga utazi icyo bintu umva ucitse amazi ku isi ya Mungu kumva nta n'ikintu maze ukumva ntabwo uzi ukuntu abandi babikora neza kumva uri bizarre kumva nturi mwiza ntumehita bikugusha ahandi hantu ho kwisuzugura no kwisuza estima no kumva nta gaciro ufite mu buzima gusa ikintu ushimira Imana nuko RVW ntago yatumaga ngo aho hantu ko yaragarukaga akambwira ukuntu ndi special igitangaza akambwira ukuntu nyine ntago meze nk'abandi bari hano hanze yego urumva uze ngo yageze hanze birabiha ageze iwawe icyo nanjye namukekaga ariko kubera ko twari twarabanye we n'ubundi afite experience njye nta experience nari mfite iyo yakavugaga nk'ako nk'abantu ushatse kuvuga iki sheri ngo ni bya kera akambwira ko abaex ba kera ntazi story ntafite ukuntu dukunda gutera story nk'iz'ibintu bya kera noneho nkamusubiza nko mu mateka nkamusubiza nko mu bihe yabanyemo nabo ba ex noneho akazimbwira izo story mbona ari excited akagira ayiyiko tadakarabaye murose uri kurakarira n'ibintu bya ubona gakiyo neza ari kumbwira nka story kuko kurutira dutera story nyine za kera akansubiramo nk'utwo nkahita ndakara cyangwa tukajya nko muri story zindi z'ubuzima busanzwe mu gisirikare muri iwabo aho iyo tugeze nko kutwaba ex utamfuha kandi byarara nk'icyo gihe abikora ukabyumva mu mutima wawe arabikubwiye ntumaze igihe kinini none utamuvugisha ubuti nacitse amazi sinkira umuntu ntabwo wamaze igihe kinini none warafunze icyo gihe ndiho ndabicamo numvaga sinzi ahantu imbaraga nazikuye ariko numvise nambaye imbaraga zo kuba ngiye gupruva ko mbaruta urenze utangiye kwikwashagura ndavuga nti sasa hano ndabona ngomba kwakitinga nkaho turi benshi ngomba kuba uwa mbere wakoze iki kidasanzwe utarasanzwe ukora utuntu two kwitetesha cyane natuvuyeho ntangira kwigira seduisante cyane kwigira sexy gute uzaze kuri kwisimbi rya ese muzika ayino muhita munajya ahubwo akakanya hari utuntu nyine ukora mu rugo umuntu yataha asanga api ukanga kumwereka ko warakaye ukamwerekaminga neza ugaseka ukagabanya utuntu tw'udutonganya cyane ugashaka ukuntu umubwira udukuru twinshi bitewe n'ukuntu umuzi ubwo ngiye niko nabigenje udustori tukavaho najya nanamwandikira ko mukumbuye mushaka hari utuntu tw'udukode muba mufitanye yego dusobanura icyo ushaka nyine ukatumwandikira n'utuntu nk'utwo ugenda ukoresha kuko nari maze kumva ko ijambo ryitwa divorce ntazongera kurivuga yego kandi ikindi numva ngiye kubaka uko bizagenda kose hamwe no kuganira no gusoma no gusenga nari maze kumenya ko hari ibindi biri pire kuruta ibyo njyewe ndi gucamo yego ndavuga noneho birashoboka ko nakwihanganira utu twanjye kandi ndeba side ye nziza aba ariyo mfokasingaho utuntu tw'udutege duke n'utuntu tutagenda sinongera kutwitaho cyane icyo gihe byaramfashije cyane byaramfashije kwita ku tuntu twiza na le bon moment twabaga dufitanye nkumva asa nk'aho ari nka musaza wanjye ari nk'umuntu dufitanye igihango tudashobora gutandukana yego ngera ku rwego rwo kumwumvira noneho impuhwe zitari ukurakara bisanzwe kuko hari ukuntu urakarira umuntu urumva twewe niba nari ndi kurakazwa n'ibihe byacu by'ubukristu ndi kubona ntari kubona nkumva mufitiye n'impuhwe nkumva hari ukuntu nshaka ko tuzajyana no mu ijoro
nkamera nk'aho ari umukristo mushya wo kwingingirizwa wo kufatafata ambabarire ace mu rugendo ariko ubwo hagati aho uko namujuwaga nawe niko yanjuwaga positively ko nari mfitemo n'utuntu tw'ubwana twinshi n'udukaprice ubona turaho nyine nakwita ngo ubwana ko hari ubuzima ntari narabayemo nashakaga kukwiga yego so yaragarukaga nkuko akamenya kumanaginga neza tugasohoka agatuma mbaho mu buzima buri epanui ukabona kamen ari ukuntu nawe yankinnye positively so yarabimfashije ubigatuma utuza nkumva ndibagiwe da no nkumvaga filme ndagakinnyemo gake nese ntabwo byakugoye wagiye mu rugo udafite experience we ayifite byanze kunze biragorana experience yihese nabwo ari divorce ariko wabitubwiye wagiye mu rugo udafite experience we afite experience bayo gukundana urumva muri rebeje ibyo nawe nari bigize ukundana se ibyo bibiri iravuga ngo iyo nzira niyo waba umuswa ntuzayiyoba nahise amenyera yaramenyereje ndamenyera kubanza nari mu namurushe ndere subwi yigishije intore guhaguruza buragiye murushe aha icyo gihe nanimwe yigeze ukundana mbere yuko ukundana n'umugabo wawe shawe byari twa tuntu nyine dutambuka ariko ukifunga kubera ko tutari tubyemera umugabo wawe niwe wa mbere mu buzima niwe wa mbere twakundanye turabibwirana turabisakuza turanabivuga hanze ntabwo byakugoye gukundana n'umuntu wari ufite experience wowe utayifite none murabanye afite experience no mu bindi wowe ntayifite kubera personalite yanjye njye nakubwiye ko ndi romantic uri kwashagura personalite yanjye ntabwo yatumye n'ubusanzwe ibintu bishyashya n'ahantu hashyashya menyera vuba utamenyera vuba rwose nihagararaho so naho narihagazeho mpatambuka gitore rwose ntago byangoye yego uyu munsi umaze imyaka 12 wubatse imyaka 12 wubatse ariko tubwiye ko imyaka 4 ya mbere itari myiza hagihaza mutuntu tutari twiza imyaka 8 rero y'urugo rutari mutwe tuntu imeze gute uyishushanye gute iraryoshye bon imyaka yindi isigaye ntabwo ari uko utwo tuntu tutahaba ku mugani wenda niba twabyita ngo tutahaba ahubwo muwa mwahinduye imitekerereze uburyo mufata ibintu nicyo cyahindutse urumva twese turi abagenzi bajya mu ijuru niba ariko nabivuga turi mu murongo umwe turiho turarwana twese n'ibintu byanga kuko mu buzima biranga utanabigizemo uruhare rwose bikanga so ibyo ngibyo rero ni ibintu turwanirira hamwe tugasengera tukabikoreraho ama research bigenda bite everyone ni umuntu uzi gushakisha gukora ama research cyane ni nawe wabinyigishije arabintoza gusoma no kusacinga tuba muri competition iwacu zo gusoma yego iyo umwe amaze kurusha undi bitabazi utavugana aransuzugura ntasoma tuba muri kompetisiyo ikintu aragisomye ikintu wagisomye nawe akajya gusoma gutyo inyigisho tuba tuzumvira hamwe umuhoteli uyu n'uyu naramurebye nawe ati uyu n'uyu nawe nturamureba tukeshanja ibintu nk'ibyo so hari ukuntu imana yadufashije ubwo ni satani wenda yari ashaka gukuramo intego y'imana yari idufiteho ariko kugeza ubu ngubu turi mu murongo umwe kandi twifuza gufasha n'abandi muri icyo kintu cya my family my first ministry niko fondation yacu yitwa twifuza gufasha bagenzi bacu bari guca muri ibyo normalement utwo du challenge ntitubura turahaba kandi tuzahoraho icyo cyo narakimenye yego kuko mbereho nari nzi ngo ni ibintu bishira bishira noneho niyo panike yo kuvuga ngo ibi bintu bizarangira ryari ituma bitarangira igatuma ubabara yego ariko iyo waduciye amazi ukatureba mu yindi versi udufata nyine nk'utuntu tw'uturungo turi aho tuza kuryoshya ubuzima no kugufasha
kutadamarara ngo uvuge ngo narashitse ndagezeye ugahora ushiraho twaturungo njya mbabwira kwisimbi rya Yesu unahaje niba utarakanda subscribe reka ku nkuru yanjye mwiyongere mujye gukanda subscribe mujye mubona ibiganiro byinshi cyane no kuri pe celebrating vraiment iki kintu tugikore niba utarabikora yikore kano kanya subscribe ndabizi ko ariyo mpano ikomeye cyane twaha isimbi rya Yesu turi ku muri kino kiganiro cyacu no kuri subscribe ubundi abana du celebrate twese ndibuka hari ukuntu ngewe ntaramenyera ibya social media nyine nka Instagram cyangwa Facebook azamuraga nka gutya nkita mbona nk'umukobwa uri sex ukuntu nkita mbwira seri uwo mukobwa atamusarana urumva nkasanga ati ntabwo ari ibyanjye so rimwe na rimwe bishobora kuba ari nibye bishobora kuba hari ukuntu ya likinze agafoto ku ex ku mugani abantu baraho so ukabyimba umutima ukarakara nicyo gituma tujya twiga kuvuga ngo tureke telefone ya mugenzi we wawe ibihe ibintu byo guhora ucekinga ntibishoboka ko wacekinga telefone ngo ubure akantu wakeka umwanya rero wo kwiha kujya kumutekerereza wakoze like kuri Insta ni gute peskize ni gute usuiva uyu muntu uyu mu ex wawe ko mwahoze mu chatting bashobora kuvugana bari kuvugana ubuzima busanzwe nkuko nanjye navugana n'abandi umuntu akambwira ati uri mwiza urasa neza muri iminsi ndi kukwiyumvamo so ni ibintu gashobora gucaho atari ukuvuga ngo twagiye gukundana so ako ni akanama gatoya nagira abantu iyo tuvuze ngo wireba muri telefone ya mugenzi wawe n'abagore benshi ndabizi icyo ni ikibazo dufite kinini mu bantu njya nakira muri counseling cyane bafite ndakubaza wajyaga yo gukora iki muri iyo telefone so, ako gatima icyo gihe nanjye narakigize ndabizi kuntu umuntu aba iyo utangiye gukeka umuntu utangira kumva wamusuiva cyane ariko hari igihe ugeramo ukangirika cyane yego so, mu rwego rwo kwirinda rero no kwiproteja wagakwiye kureka telefone ya mugenzi wawe ikabihe warangiza wowe ugakoresha ibishoboka byose ibyo ushoboye ko nago washobora byose yego utwo ushoboye ukadukora warangiza ukaba positive ugasenga imana n'igihe yagiye akagaruka agataha aba ari intsinzi yawe ikomeye cyane yego isimbi rya Yesu twishimiye kubana natwe nawe muri kiganiro cyacu inkuru yanjye iyo ni inkuru yawe ni inkuru y'urushako rwawe ni inkuru y'ubuzima bwawe ni inkuru y'umuryango wawe rero twishimiye kubana nawe ufite isimbi rya Yesu TV iba kuri YouTube channel kuri YouTube iyo ni channel yawe n'ubuzima busanzwe ndo mu kansala n'umuzima usanzwe uri mu kansala isimbi rya Yesu wakoze cyane kubana natwe murakoze cyane Gerard.